Kumuhanganyisha ngo n'abantu bitwa ba Miki. Oya, Miki we, Miki wari waramusabye. Sorry, mbabarire. Kubera Miki arongowe ntabwo nakabaye mbivuga past ye, ariko urabizi ko wabikoze. Ntubizi ko Miki yabyivugiye hano ko wamusabye? Wari uzi ko Miki kugeza n'uyu munsi wa none tutaziranye amaso ku yandi? Kushiva ko mutaziranye kandi yaravuze ko wamufashe ukamubwira ngo mujye inyuma y'inzu mwibe. Mujye. Kandi ntabwo tuziranye amaso ku yandi. Sha, Miki niwe yabyivugiye ko wamusabye. Yaranaje kuri live ya Dumba arongera abikubwiye ati: "Rwose du naratwikaga, mumbabarire." Miki nyine niwe mukobwa navuga ngo Kuba umuhanga waratwi wabaye. No, ntabwo watwikaga. Umva, we iyo uza kuba waratwikaga byari kumvikana, ariko Niko ukuntu yavuze, inkuru ivuga. niko yavuze. Uretse gato, waraje hano uramwibasira, aravuga ati: "Banyarwanda, banyarwandakazi, impamvu uyu Gasukwa nyibasira, twigeze kurira imodoka na bagenzi banjye twerekera ahantu bita Kabuga, umugabo aranyitegereza, nawe insina tetema tetema, arambwira ati twibute inyuma y'inzu gato, ntabwo ntinda nkozamo ngahita nkuramo." Ati: "Ikintu nziza ni uko namwimye, nkanga kuko anjyana mu kigundi inyuma y'inzu." So, ntabwo Noneho ari watubwiye iyo nkuru. ukuntu Wowe wamusabye urabivuga. ntabwo byari byiyubashye. Buretse gato, Dumba, sibyo? Njye n'uburyo wenda n'umuntu naba narasabye hano baranzi uburyo nsabamo. Wasabye N'umuntu wenda waba uri aha ngaha naba narasabye. Ninde waba warasabye hano? Hano nta Uburyo muntu nsabamo, wasabye. uburyo nsabamo ni gutya, uri kumva gutwara? Eh. Ndaza nkavuga nti: "Wakimpaye?" Usaba? Gutyo nyine niko mvuga. Ubwa? Rwakimpaye, uko njye niko mvuga, sinjya menya guca ku ruhande. Ane wari wasaba gutyo bakakiguha? Nta n'uwakinyima. Oya, rega rega. Impamo ya Mungu, reka njyewe nteye impuhwe, nteye impuhwe. Ati nta n'uwakinyima. Ngaho uzabaze ariya akubwire. Izabaze nde? Uzabaze ariya akubwire, uzabaze bagaga bakubwire. Erega uracyakubitwa. Ariya? Oya, saba. Uracyakubitwa, wallahi uracyakubitwa, reka nkubwire. Njye nuko nya Urabesha, ayo matara. Uracyakubitwa, uracyakubitwa, ndabiguhanuriye. Njye nuko nyaka. Dore aho ndaho. Ariko jyewe Iyo byanze kawa zawe urazijyana. Bakoshe mana. Eh? Guteye impuhe. Eh? Urumva? Guteye impuhe. Inteye impuhwe. Urumva? None ko Mika ari muremure? Nibyo nanjye nkubwira. Noneho njyewe nkabona umuntu mujya muvuga ngo naramwatse kandi bambwira ngo ni muremure areshya na aga, ubwo nari inyuma y'inzu nari kubikora nte? Uri kubikora gute? Wari Eh. kujyanayo n'agatebe wari wicaye. Bari gutwarayo agasonga bugari none se? Nkitunatuna se? Jye ubu urashaka kumbwira ko umwana muremure yakiguha, ukagera muri ibyo bintu byo kuvuga ngo ni muremure, ngo reka ngire n'iki n'iki n'iki? Gereka nyine nkurambitse. Eh? Mine, thank you. Nkurambitse ubwo njye ngira ngo niba umpaye ngo utature koko mu buryo bukomeye, ngo njye ngira gato, binsaba rero ko ngutsindagire nkagutsikamira. Noneho rwadumba ngo gihita kigendera. Mbarimo ndabyumva, mbarimo ndakurikira. Buriya jye nari umuhanga mu ishuri kubera gukurikira neza. Urumva? Ewana, njyewe ibyo biboro byawe na Miki ntabwo mba nshaka kubivugaho cyane kubera Miki atwite. Ariko Miki naramukoreye, yahise amenyekana sha. Miki ubu ngubu aratwite, ntabwo mba nshaka kumuvuga cyane. Atwite iyande? Yaga. Ingo. Bakubita Shizo, urumva? Bakubita Shizo naragenda serebura ngira ngo njye nta mubiri ngira, uri kumva? Bakubita Tayikuni naragenda serebura mvuza akadende, uri kumva? Ejo bundi bankubita inkuru ninjye wayivugiye. Urumva none buriya hari igihe uvuga Urabivuga bikabyuka byakubaye. Umva se, ninde muntu wibuka ukuntu abo bahungu ba Jean Paul? Babaga bafata amavideo kuri za gereza gore. Bro. Ariko uzi ukuntu nabo bishimisha iyo umubonye mu iroza, bamuzanye ku rukiko mu gitondo saa 2. Ubu rero ni ukujya uvuga inkuru ushimashima gake gake. Noneho nk'ejo bundi hari umuntu twavuganaga, turavugana, noneho sinzi akantu naropotsemo ndihuta mu kuvuga, ahita ambwira ngo niyo mpamvu bakudunda. Numva mpita numva ukuntu ka kantu karyana rero. Kahita karyana byataye. Ngahita karyana nahise mbyumva. We baduze ewana, kahita kakwinjira cyane. Noneho ngewe umwana yankubise igipfunsi. Uzi nk'umwana umaze nk'imyaka myinshi adakubita boxe, aba akubyiniramo. Nanjye ndatereka rwose, mfata umutwe, mfata no mu mabya mu kaboko n'akaboko k'ibumoso, ndavuga nti bagaturitse n'irisigaye. Hari Noneho iryaturitse. Nasanze umwanzi wawe witwa Brandine ari muri comment, arimo arandika avuga ngo iyo bagikubita ayo matama bakayashwanyaguza. Oya, ngewe Scovia niwe muntu nkibona videwo ye, videwo yakoze ngo Noneho hari ukuntu ajya yigira ukabona ni na byiza, birashimishije, ariko arimo arakubabaza ngo arewe ngo ngewe ngo namubonye uwo Gasuku, urumva, ngo namubonye uwo Gasuku, ngo mbona ngo bitewe n'ingano ye, ngo mbona ngo ntaho yabyimbiwe, ngo nagira ngo imisaya bayikozemo. Bro, nararize. Cyokora Scovia abagushakisha, nanjye maze Oya, ntabwo biriya bintu nabikunze, ariko nanjye Dumba no, ntabwo biriya bintu nabikunze. Scovia Urakoze. yashakaga je Scovia yashakaga ko bagukuramo amaso. Ntabwo Scovia we yashakaga ko bagukuramo amaso, kandi je nanjye nibyo nashakaga. Wampamagaye inshuro zingahe kijyanye? Ntabwo nari kwitaba, niba nari mama. Ntabwo dufata, yarampamagaye, ntabwo nari kubasha kwitaba bro, ubwo nari mu narimbwa fo. Njye naraguhamagaye. Thank you so ndimo much. ndashaka kukubaza ati abahungu baguhamije neza neza. Noneho uzi ikintu cyandiye cyane? Ikintu cyandiye cyane, nagiye kubona mbona Badrama araje arimo arivugisha ngo ubiri inyuma ni Badrama. Ndagenda mfata ipiki, mfata umujyojyo, njya kumuhigana acumbikiwe. Ese ubageze? Eh? Ageze Badra? Naba ndaho ntarahagera. Ese Badra nimero ye iriho? Umuhungu witwa Badrama narakubwiye. Badrama narakubwiye, dore ubu ngubu na barumuna bawe ntabwo bagishobora kuza mu bantu. Nk'ubu sinahura na murumuna wawe ngo musuhuze. Ariko Oya, murumuna we namusuhuza. Bitandukanyije nawe ariko. Namusuhuza. Bitandukanyije nawe. Ah, ah. Bitandukanyije nawe. Bitandukanyije No, nawe. Murumuna we nta kibazo Dumba, ngiye murumuna wa Badrama namusuhuza, urumva? Nta kibazo naba mfitanye nawe, ariko Badrama Ariko uzi ikintu ntarimo nakunda, Godfa? Mu bantu bankubise, uri kumva? Abantu bankubise jyewe n'abana b'abanyarwanda, uri kumva? Ba bandi baba bamaze inaha igihe kinini cyane. Bavuga Ubwongereza. Uri kumva? Noneho bakaba wenda baramubonaga nka kuriya, abo nibo arimo aragenda. Urumva abana bakuriye hanze hari ibintu bimwe na bimwe batajya babilivinga, siko sibyo Godfa? Noneho ariko nabo bakaba bakubonamo nk'icyamamare. Eba, abo ngabo rero nibo agenda akajya gutoxika, agashyiramo ibyo bintu n'ibiki byose. So, naramubwiye, ndamubwira nti abo bana urimo urangiza. Hari n'undi mwana umwe bita Young TG, urumva? Yaramufata kandi umupeti uri sérieux, ni umupeti umwana mwiza ni n'umunyabasisi kwanza. Young TG, aha. Ariko we twarahuye ejo bundi, ndamusobanurira, aramatiye. Urumva ntabwo yari abizi uwo mupeti nyine, ibyo Badrama bavuga ibyo ari byo, ntabwo bari abana, ntabwo babizi, urumva? Ndabona rero uriya muntu gutya na gutya, ndamusobanura. So Badrama mumubwire areke gukomeza kwangiza abana. Abafata agashuka ni ba bana n'ubundi bakiri bato. Uri kumva? Kasu yari yagiye gushukana Young TG. Yes, yaragiye no we amwifotoreza abana no post mu ifoto. Young TG, ariko ntabwo ibyo bintu yabyumva. No, naramusobanuriye Young TG, naramusobanuriye. Naramusobanuriye. Ubu ameze neza. Umva sha. None se Jay? Badrama niwe murokotera kure bavuze. Ni ukuvuga ngo bakimara kugukubita Ariko ngo kuriya ariko ngo ikintu cya mbere wabanje gukora, ngo wabanje gupfukama bya gutya n'isura. Bro, umwana yankubise ikofi. Bya bindi ngo dukinga ngo ugashyiraho ngo mawadege dani barayi n'ibiki byose, reka da, byaranze. Biriya burya nibyo muri filime.